Okay, mumeze mute bantu banjye, mumeze mute? Aha ndagushimiye kuba rero ufunguye ino video ukaba ugiye kuyireba. Rwose ni ibintu bitangaje, ni ibintu bishimishije rwose. Kuri nawe utarakora subscribe, ndagusabye ngo uyikore, nicyo waba urushije abandi, kuko wajya umenya amakuru agiye agezweho. Nk'uko mubibona rero, tugiye guhera mu mikino ihuza ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba, ariko muri mikino ya polisi. Ni imikino yitabirwa n'ibihugu bigiye bitandukanye birimo u Rwanda, Ubugande, Uburundi, Kenya, Tanzania, Ethiopia. Ni amakipe aba ari aya polisi, ariko mu Rwanda hitabira ikipe ya polisi kuko niyo ifite aho ihuriye n'igipolisi cy'u Rwanda, za Bumamuru mu Burundi, nyinshi, ibihugu byinshi bigenda bizana abapolisi babyo, amakipe y'igipolisi yabyo, bakongeramo n'abandi bakinnyi bake bake. Ariko ikintu cyashimishije abantu rwose ku mbuga nkoranyambaga ni amafoto y'abayobozi bakuru ba polisi bakina ku mupira, rwose ibintu biryoshye hariya kuri Pele Kigali Stadium, ibintu biryoshye cyane, ibintu bigenda biba umuriro. Avuga ati no usibye nyuma yo gucunga umutekano no gukina umupira, rwose ni ibintu byacu. Bagenda bakina ku gapira bakanobagiza bagakinaho rwose. Avuga ati si ugucunga umutekano gusa, no gukina football ni ibintu byacu cyane cyane. Ni umukino rero waje gutangira ku isaha y'isaa 9. Ikipe ya polisi yo mu Rwanda ikubita ikipe ya polisi yo mu Burundi ariyo Bumamuru ibitego 3-1. Ariko abantu benshi bishimiye amafoto y'abayobozi ba polisi bari gukina ku gapira, rwose ibintu bimeze neza cyane. Aya makuru nk'uko muba mubyumva ni ama breaking rwose aba agiye aryoshye aryoheye amatwi. Niyo mpamvu tuba tugusaba gukora subscribe. Murabona ko iyi channel ni nshya, turashaka ko izamuka rwose. Subscribe numara kuyikora, share, kandi kuri share usharinge ku mbuga nkoranyambaga nimba wifuza ko n'inshuti zawe zibimenya. Ariko njyewe akantu nabonye, ino foto nyibonye nibajije akantu, umuyobozi ukina gutya nk'uyu bamushyize mu Mavubi yajyana mu cy'isi ndagaca. Aho ndakabije, ariko nyine urabona ko umupira awufite ku kirenge rwose, umupira arawuzi cyane. Urabona ko n'abakinnyi bari bamurangariye rwose, bavuga ati uno muntu we aturenzeho kabisa. Rero abasore ba polisi bakaba bagiye bari mu byishimo bikomeye cyane nyuma yo gutsinda Bumamuru ibitego 3-1, ibitego umukino utari ukomeye cyane, umukino wari woroshye rwose, ikipe ya polisi igenda yataka ihusha n'ubundi buryo iba yatsinze ibitego byinshi cyane. Ariko tumva tuvuga ngo Bumamuru ukagira ngo ni ikipe yoroshye, nayo ni ikipe ikomeye cyane, ikomeye cyane hariya muri shampiyona y'u Burundi, ni ikipe imwe mu zikomeye cyane. Iyi yari video ya update, rero mukore subscribe, share, comment, like, ikintu cyose wumva. Nimba ukunze inkuru kore like na comment, tubwire uburyo uyikunzemo, icyo twahinduramo, icyo twakongeramo, icyo twakuramo, icyo twashyiramo. Nyine uratubwira icyo twakora n'icyo twarekeramo, gutyo uduhe igitekerezo cyawe, uraba ukoze. Imana ikumere umugisha, ndabemera cyane cyane. Hehe. Ariko mbere yuko tugenda mu kanya, nanone tugiye kubashyiraho videwo y'umusifuzi Mukansanga Salma Radia. Ibintu huha biri kujya bicicikana bivuga ko yafunzwe, cyangwa byaba ari ibihuha cyangwa byaba ari ukuri, ibyo murabyumva muri.